Kuki mugore wanyu nanye ngo mugore wanyu kuki mushiki wanyu mutesha umutwe ntago namutesha umutwe niba muyima nshaka kukubaza ikibazo kuki mutesha umutwe sikungize nka pirata bambanywe na Yesu ariko mama karara numva abantu bavuga ngo batombaza kuri telefone bakabona ikigabo Ko mama yawe ikigabo Nasuru mbushaka undi papa Nagira ngo usobanure impamvu ari amafaranga taragera ku rugo ndeba asangana amafaranga arage Icyo naguhamagara Bose muri iyi minsi urabizi ibintu byarapfuye akazi karahindutse abantu nago bagihindurwa ku gihe icyo kintu cyabiteye Nuko bimeze gute ntiwajya gusura none ese uyu munsi se wari wamenye ko ntagiye gukaza Reka muzee woye abantu ntubazi koko barashaka kukuvanaho bamara kukuvanaho bakashoramo amafaranga bakakuvanaho bakakujyana muri gereza hanyuma bagahita bazana undi mushoramari basi akampanda agahita gupandisha agahita hatwara basi mwira kandi se ko uko bizi ko ruswa zaciwe ko wagira gutya wayishyira umuntu agahita gufatisha reka bakamufunga kandi ko jyewe nta rwose pe papi muzee buriya wowe ikintu ukora ugomba kwiranja urumva ugashoramo amafaranga abo bose bakaryama bakamera nk'ibigori biri mu murima byarwaye za ndwara zimwe zituma ibigori bigira numara kumenera abantu bari mu nzira yawe bose bazahita bavamo uhita usigara na kampani yawe ntago nibura ni nka miliyoni icumi sonya nurangiza ugumane kampani yawe amafaranga miliyoni icumi nyunguka nko mu mezi atandatu kuko bisa kuko ubu niba ngiye kujya nkorera se ngewe ndabigufashamo uko njye ndi umuntu wawe shaka ukumbwira ubambwire rwose bagabanye ibiciro genda menshi eshatu eshanu genda nk'uko waje kubumbwira rwose winginge wumve ayo munsi ayo ngayo nayatanga rwose ariko bakandika ntibamfunge kandi ibihumbi byanjye bibaguma nkabikorera ati ntabwo byakunda muzee hanyuma se sasa nubwo nari nkuzaniye inkuru ariko mfite ikibazo muzehe cy'udufaranga nabi rwose ariko rero mwebwe ba mudugudu nzi ko mutagora nagusengerera byo rwose nagusengerera basi mumbonye n'akabito karindwi ntabwo yenda nk'ibitu ntiwayinywa nk'icyumweru guseka nzi ko mutagora ariko ntabwo wabyereka usibye ukamenya kuhira uziko bakira ari ingetura ese waha umuntu ikintu atarya ngenje kukugira inama kugira ngo batagutwarira kampani n'ibirombe byawe byose noneho njyewe ungurire injerekani y'ubushera nazo urabona ni bene baba ndibirwa muri mukubita umwice babyina ariko mbabarira basi mbabarira muze witonde ubu ni ubuyobozi wicaranye nabwo nyine mbwira noneho kubyumva muze nibura nka semana rega nta kibazo
cyangwa mudugudu cyakoze se nkari yo nayitanga ariko nkayiha byibura mudugudu wa kagari ariko wowe weza wave ariko ye bose utayemera ndemera bamfunge babijyana ibirombe veni rwose akareka he ibaze veni utanga miliyoni esheshatu cyangwa zirindwi ariyo batana yemera veni kuhanzu ubushera ubutaha muzeo ukazongera kuba mu gihe oya numara akazi neza ubutaha tuzongera aho make ya rwose nawo ni kaburiye reka nimukora ubu mwongera uyu muri tumushimo n'umuryame gato ubundi nimukora ugasanga turi ahandi na hamwe na mwongera na mva fata nibi byanze kufuri urumva gira vuba kandi wowe wese wabimisha n'amaboko ufite ariko rero bagasozgura uburembo undeba na muko umenye ko hano ari iwacu iwanyu nawe sonze nyahangaha witonde urebye nabi waruvamo umva none urashire ko ari ngiyewe ugomba kusigaramo ukaruvamo wakimeze neza sha nyine urashire ko nakimeze neza mbere yanjye ni heza muhungu None se ibiri muri ukora nibi Ntabwo nakubwiye ko nta muntu n'umwe uzagutegeka hano nta muntu n'umwe uzajya gukoresha imirimo yiboneye iyo ariyo yose kuki se waje kumesa no kureba Ngo mu byamu byarakaryamira umunwa cyangwa aryamira inyundo cyangwa isoro cyangwa ushoko nta soni yo yaryamiye imyiza ubusa kuryamana nawe ntiwongere kwitira ikirukora urumva agiye mu nzu ubuki ntiyirukanwa gutyo uzanye amakuru menshi cyane meza gusa gusa twibarutse reka kikije na madamu twibarutse umwana w'umukobwa twibarutse umukobwa ushyize hasi yo impundu nyinshi ariko rero nubwo ari impundu n'ibibazo ibibazo byinshi mpamvu mbishunze n'umuryango ngo dukorane n'umuryango nyine urabona nta mugabo wigira wenyine reka birikumvikana ikintu gikenewe ni amafaranga birumvikana sheri uriya ni mushiki wawe kandi ugomba kumufasha nka mushiki wawe reka ujya n'uwacu yesu twashatse umukobwa nashatse mushiki wanjye cyangwa uyu niwe wamushatse umugore ni uw'umuryango umenye ko ari amaraso yawe umuvandimwe wawe sheri reka ibi bintu ni ibyacu ubuse wagira ngo agwe mu rugo ubuse aho kugira ngo muhuye nguyu sinari kujya kumujugunya muri nyabarongo njyewe ntacyo ntakoze nabuze mituweli wowe ntiyasigaye nawe yashakisha yongereho ariko mama yanjye naruha nabo sheri wigira ikibazo mfite bitanu rwose ntacyo twakore kwa muganga ubundi rega nicyo nashakaga ni ukuri wenda umuntu yahera kurayo agenda azamuka ariko afite ayahera kwayo bitanu mwarimu uvuze ngo ufite ababyeyi bibabayeho se ngisanganye na mwarimu ngo ndagakenera ko ntahe mbu toka genda hano surabona ni muri perezida yacu ko umuntu ko nafasha mushiki wanjye nafasha cyangwa wowe kimeze nk'iki ntabwo turi umuryango hehe umuryango yese naje gupfira abantu mu isi kahambiri kabagenda se kagira vava kagende kagira vava tugende tujye kwa muganga umuntu yatanga yose cyangwa se ugira kwa nuko mu yatanga reka zibura ibiri sheri itegura tujye